bavuze byinshi no ku banyarwanda bavuze byinshi ni umunsi abanyarwanda bahagurutse bafata iya mbere baza kurwanya akarengane ubwo kurwanya akarengane ni ukubanza ugakuraho abakatangaga kubanza gukoresha intwaro kugira ngo yigizeyo abarenganyaga abantu batumye bari bari bafite ingoyi aribo bashyize ku ngoyi ibyo rero birashaka kubakuzaho imbaraga gushaka kubakuzaho imbaraga ze z'abantu bahagurutse bakagira za demonstration n'iki bintu bigahagarara nko gushobora kubakuzaho intwaro nicyo nacyo twakoze iyo nubwo urugendo tutatangiye uwo munsi ariko nibwo bahagurutse isi yose irabimenya tutabaye nubwo abantu bari batangiye kubyigaho kubaka RPF hari maze igihe tuyubaka shaka n'urubyiruko ariko ubwo munsi nibwo rwahagurutse rero icya mbere rwinjira mu Rwanda igihugu twagomba guhora icya kabiri dutangiza n'iyo ntambara tubwira isi yose ko ubu ngubu tugiye guhora igihugu cyacu hanyuma rero inzira yo kubohora igihugu si iyo yonyine kongera kucyubaka ukacyubaka inzego zacyo kubaka ubukungu bwacyo imibereho myiza ukakaba imiyoborere myiza ibyo ushyiraho amategeko ushyiraho ibintu byose n'inzego nshya ushyiraho ubuyobozi bwiza none ukagenda wubaka ubukungu none ugatangira kahesha izina ryiza n'ibindi imyaka 30 irashize ubu ngubu mwishimira iki twishimira mwanya umaze cya mbere nishimira nuko nagarutse n'iwacu mu Rwanda icyo ni cyo cya mbere ariko ibyo twishimira cyane ni uko ubuyobozi twabukuyeho kugira ngo urabizi yego tubahagarika jenoside kugira ngo urabizi tubongera noneho twubaka u Rwanda tutangirira hasi kuko nta kintu cyari gihari noneho dushyiraho itegeko nshinga rituma ibyo byose tubinyuramo iyo tumaze kurangiza inzibacyuho ariko cyane cyane twabahaye umutekano w'abantu twigizayo abakomeza kubatera ndetse bituma tugira n'izindi ntambara nk'abantu bari biganjemo n'abakiri batoya mufata umwanzuro mukunda igihugu mwiharanira kukibohora ubu ngubu abakiri batoya murababwira iki ubutumwa mubafitiye uyu munsi ni ubuhe mbare baracyari mu nzira yo kwibohora abakiri bato nyamuneka intambwe twagezeho ni iyo ngiyo ariko turashaka ko umunyarwanda agera mu myaka 30 azaba yarafashe igihugu badashaka gufasha ubufaransa yarafashe amerika yarafashe abandi ibyo bafite natwe tubifite urumva ni bo rero bafite ntibahagurutse bamaze kuba bafite leta ibakunda bafite ubuyobozi umuyoboro mwiza leta yarabigishije ndetse bashyira no mu buyobozi guhera ku buyobozi bw'ibanze ku isi bakurinda ibyara mu baminisitiri bagiye barimo no mu badepite urubyiruko rugenda rubamo